Reka mbasu huse bakunzi ba Nyaruka TV mwebwe mudahwema kudukurikirana gatanu ku kandi mwebwe mwakoze subscribe kuri Nyaruka TV. Reka rero twinjire mu makuru yacu tubanze tunabagezaho ingingo z'amakuru tuza kuganiraho. Turaza guhera mu mujyi wa Goma akomeje kugaragara ibikorwa by'urugomo byibasira abavuga ururimi rw'Ikinyarwanda cyane cyane abo mu bwoko bw'Abatutsi. Kuri ubu ngubu rero bakaba bibasiwe bitavugwa. Turaza kunyaruka neza tugere mu mujyi wa Sake akomeje naho kuba hari kuba impinduka zitandukanye nyuma yuko hari n'abasirikare bakomeje kugenda bireportinga kuri M23. Hanyuma turaza kureba muri cya kibaya cy'urupfu ese byifashe bite. Nituvamo turaza kunyarukira ku murongo w'urugamba aho ubu ngubu noneho imirupuko itoroshye twerekeza muri territoire ya Rubero. Hanyuma turebe niba M23 yaba ikomeje gusatira uyu mujyi cyangwa se ikomeje no kugenda igana za Butembo. Hanyuma turaza no kuza kuvuga ku makuru ari ku bice bigacika muri Nairobi, mu mujyi wa Nairobi ni muri Kenya, akomeje kuba imyigaragambyo idasanzwe. Imyigaragambyo rwose noneho kuri ubu ngubu rwose irakomeye, irimo irasatira kuri State House, ni ukuvuga ngo guherekeza ku ngoro ya Perezida William Ruto. Reka rero ndi kumwe na mugenzi wanjye Kamuzinzi, reka musuhuze amakuru yiriwe. Twiriwe neza hano hano iwacu muri Repubulika Demokarasi ya Kongo, hano mu burasirazuba bwa Kongo twiriwe neza. Turashima Imana, ibintu ni uburyohe rwose, akazuba nibona havanzemo n'akayaga, tumeze neza. Ni byiza rero kuba mumeze neza, ariko amakuru yo turagenda twumva ko bitameze neza ku bandi, ku rundi ruhande. Ni ukuvuga ngo byanze bikunze birakomeye cyane, birakomeye cyane ngo mu mujyi wa Goma ngo abantu baribasiwe bitavugwa cyane. Birakomeye hano mu mujyi wa Goma, hakomeje kubera ibintu bikomeye cyane biteye ubwoba. Noneho wa muntu ibintu byahinduye isura, abo abavuga ururimi rw'Ikinyarwanda ubwo harimo abahutu n'abatutsi bamerewe nabi mu mujyi wa Goma. Ubu tuvugana bakaba hano n'abagabo barenze abagabo batatu batwaye n'umudamu umwe, umudamu wabasanze bamwe bamusanze yapfuye, ndetse bangije n'imyanya y'ibanga ye kubera ari abavuga ururimi rw'Ikinyarwanda, kandi biri gukorwa na FRDC bagakorwa na FDL. Uziko FDL hari mu mujyi wa Goma aribo bantu bashinzwe iperereza hariya, kuko FRDC ifatanyije na FDL. Gawe wa muntu rero bakaba abavuga ururimi rw'Ikinyarwanda by'umwihariko mu bwoko bw'Abatutsi, byabaye ibibazo bikomeye cyane. Niyo bari kujya mu maduka yabo bakabasahura, bakabatwarira ibyabo, ndetse bakabatwara n'ubuzima. Birumvikana kuko mu by'ukuri hari n'amakuru menshi twagiye tubona ko hari umugabo umwe ni hafi ya za quartier ndosho, uyu ngo akaba nawe yapfiriye mu bitaro nyuma yuko raswa amasasu menshi n'abasirikare ba FARDC. Kuri ubu rwose abo bita baruca nabo ngo bakaba bariye karungu bavuga bati ibingibi birageze, kuko uyu nguyu ngo hari ancien monsieur, ni ukuvuga ngo ni umuntu yari umwarimu, abavuga ko rwose bari bamuzi ko ari inyangamugayo, ariko umuryango watangaje ko ngo bamurashe amasasu menshi bitewe n'uko bamuziza kuba ari umwe mu bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda. Nibyo, hano muri Goma byakubeye cyane, kuko abavuga Ikinyarwanda nta ukirema isoko, nta ukijya kuba yajya mu iduka, nta uri gukingura iduka. Byabaye ibibazo cyane rwose, ubwo ku inzego z'iperereza rwose ngo zikubafata, ngo kubakoraho iperereza bakabacuza utwabo, ndetse n'ubuzima bwabo bukatakarira. Uvuga ngo hari ugushaka hano uwo ari we wese apfa kubona ko uruvuga ururimi rw'Ikinyarwanda wa muntu we ushatse guterebuye, nibo bafatwa. Uzi ko bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda bafatwa hano mu mujyi Goma, nibo batwikwa, nibo baribwa. So rero niyo mpamvu ubona ko na Lawrence Kanyuka umuvugizi wa M23 mu bya politike nawe akomeje kuvuga ko Igoma hari kubera ibintu by'amarorerwa akomeye cyane, kandi bakaba bari kuvuza impanda batabaza rwose ko abaturage ba hano muri mu mujyi wa Goma bugarijwe n'ubwicanyi, kandi bakaba bari gukorerwa genocide. Birumvikana mu by'ukuri ahangaha uyu mujyi wari umujyi w'ubukerarugendo, wari umujyi ukorerwamo ubucuruzi buhambaye, ariko kugeza no munsi amakuru tugenda dukurura nka Nyaruka TV benshi baratinya gusohoka mu mazu yabo. Benshi bamaze igihe kinini mu mazu yabo badasohoka kubera ko bavuga ati ninsohoka biraba ikibazo, n'ugiye ari kugenda ku buryo atagenda muri quartier ahubwo agenda mu muhanda nyabagendwa, cyane cyane ngo uru rugomo rukaba ruri kwibasira rukuba rushingiye ahantu bita ngo ni quartier ndosho no mu birere. Ahangaha akaba ariho urugomo kenshi ruri,
ariko mu makaritsiye nko yepfo hamwe mu aho bita ngo ngo mu kizungu ahangaho ngo nta kibazo gihari gikomeye ariko aha hose ajya urujya n'uruza rwose winjira muri karitsiye bakabara gutwaye ngo nguri maneko nguri wa M23 ibi byose bigatuma ahabaho kwishisha kubavuga ururimi rw'ikinyarwanda kandi nabo bose ari abanyarwanda ari abakongomani nibyo werekeza zahimbi urukobona ko nawe bari kureba urujisho ariko wajya hari za bere za mugunga za terministe za ntari aho bita ugana rucuro numva ngo bira bice byose abavuga ururimi rw'ikinyarwanda wa muntu we barugarijwe ndetse wakwita ku rubyiruko abasore abakobwa iyo tuvuga urubyiruko ibyo bice byose birimo bari gufatwa bakagirirwa nabi cyane babashinja ko ari na za M23 nangwa se ko bavuga ururimi rw'ikinyarwanda kuko bazi ko M23 igizwe n'abavuga ururimi rw'ikinyarwanda kandi wa muntu we M23 arwanira uburenganzira bw'umukongomani wese abahejwe ku gihugu cyabo ndetse n'indangagaciro zigize M23 ntago zirimo izo zivangura nangwa se iz'ikindi kintu ahubwo irashaka kugira ngo abakongomani bose bimve ko ari abakongomani mu gihugu cyabo ariko wa muntu wavuga ururimi rw'ikinyarwanda bakomeje guhohoterwa bikomeye cyane bari gufata abagore ku ngufu wumva ko n'uwo mugore nawe basanze yapfuye kandi bamwangiza imyanya y'ibanga ni ikintu gikomeye cyane kandi mu maraso ya mu maso ya MONUSCO n'imiryango mpuzamahanga iri mu mujyi wa Goma urumva ko bari kurebera ubwicanyi buri gukorerwa abavuga ururimi rw'ikinyarwanda ko n'ubwicanyi bw'indengakamere wa muntu we wibuke ko ibyabaye mu Rwanda muri 1994 jenoside yakorewe abatutsi nayo yabaye imiryango mpuzamahanga iri mu gihugu cy'u Rwanda ntekereza ko n'ibiri kubera i Goma wa muntu we hari imiryango mpuzamahanga myinshi cyane ndetse n'ingabo za MONUSCO n'ingabo za SADC ziri hariya mu mujyi wa Goma ariko hakomeje kubera ubwicanyi ndengakamere reka rero duse n'abasohoka muri uyu mujyi wa Goma bitewe n'uko hari icyo uvuze kuba bavuga bati M23 yaba igizwe n'abanyarwanda gusa ariko bitandukanye n'ibiri kurebera ku murongo w'urugamba ubu deja twageze ku murongo w'urugamba turagaruka za sake n'ahandi nyuma noneho ugeze imbere za ntuza za Aribongo ukagera za ntuza za Bingi ukagera za Miyoko ukagera za ntuza za Muhanga abo bose hari abaturage bari guhunga aho kugira ngo bahungire muri za Rubero cyangwa ngo bahungire muri FRDC bose bari guhungira muri M23 bihabanyereye n'abari kuvuga ko abari kwica abantu muri Goma babashinja kuba bafatanyije na M23 kubera ko abarimo bavuga ururimi rw'ikinyarwanda birahabanye kure na kure kuba bari muri za Butembo za Kanyabayonga za Kirumba bo bamaze gusobanukirwa ko M23 itagizwe n'abicanyi M23 itagizwe n'abavuga ururimi rw'ikinyarwanda gusa ahubwo ari abakongomani bashaka impinduka muri Congo urumva rero biratandukanye yego biratandukanye ariko ndakubwiza ukuri hano ku mirongo migaro y'urugamba umuriro watse ku ruhande rwa M23 na FRDC ku ruhande rwa SADC n'abawagena ndetse n'aba Blackwater ni urugamba rukomeye cyane hano umuriro ukaba watse bikomeye cyane ahantu bita Bingi ni ibi byari birindiro bikomeye cyane harimo ba SADC ndetse n'abawagena na wajyano za Miyoko nabo byari byakomeye cyane ariko hakaba habayemo gusa biranamo bageze aho bita za Bawanga ku ruhande rwa SADC ndetse n'abawagena twavuga ko ku ruhande rwa SADC ahangaha aho bita Bawanga hakaba hapfuye aba SADC eke batandatu ba Malawi niya special force wa muntu urumva ko aba Malawi nk'iminsi nabo batangiye kwitabira nk'uko mu minsi ishize abarundi rwose urupfu rutavaga ku irembo rero n'ahangaha naho rwose za Bawanga urumva ko aba SADC batandatu bahaguye ndetse hagwa n'abawagena batatu bakaba bashe kugwanga hagwa n'abasirikare 27 ba FRDC ariko ahangaha twabana za Bonga harwanye kandi nabo bita ADF ADF wa muntu we yasinye amasezerano na Republikani na Demokarasi ya Congo ku bufatanye kandi uziko ADF yamaze abantu hano muri za Ganoro so ariko basinye amasezerano ndetse n'umutwe wa Codeco na FDL wo basinyanye imbere Codeco na noza na
na ADF niwo bakwito nangaho bita Bowanga ariho nabo bazabantuza baguye ahangaro babose kodeku na ADF kabise ngo na wazarendo ariko buryo bari kurwana nawe ari kurwana mu buryo bwo kubererekera ndetse byatumye abaturage batangira guhungira mu bice M23 controller uko bazi ko imbere yabo hariho ADF ndetse na kodeko yamaze abantu hariya muri Granoro nibirumvikana kuko baza makuru cyane abantu ba Butembo begereye Butembo na Rubero begereye neza bafite inzira ino route numero 2 iragenda ikagira Beni yagira Beni ahagari ho akunze kubera ubwicanyi ADF yo icimitwe ntagi iragenda igafata umuntu ni tubibutse ko ari umutwe w'abayisilamu w'igihano cyabo ni ugucibwa umutwe kandi bagacibwa umutwe batemye ni ukuvuga ngo rero abaturage hafi amakuru twigeze dukurura nuko abaturage hafi 40 babashyize ku giti baratema rero kuvuga ngo umuntu agiye guhungira hariya uko byaba kose hari umuturage twakurikiranye audio ye mu makuru twabagejeho avuga ko aho kugira ngo bahungire muri ntuza muri Beni uya bahungire mu aho ADF ikora ahubwo bari gufunga amazu yabo abasirikare ba leta bakwiruka bagahita bihungira mu ngabo za M23 ari nazo ziri kubabwira ati muhunge mugaruka inyuma aho kugira mu gibere kuko byanze bikunze ADF nta mikino ifite decode niba ari iyo yindi kodeko nta mikino igira abo bose baca imitwe n'abicanye karuhariwe kurusha kuba mbese bari hafi yo kwegera FDLR mu bwicanyi abo rero niyo mpamvu abaturage benshi bari guhunga bava muri ibyo bice cyane cyane no muri Rubero benshi batangiye guhunga berekeza muri za Kirumba ndetse na za Kanyabayonga nibyo tukiranga Bowanga ni ukuvuga ngo mwibuke ko noza ADF bakoze ubwicanyi ndengakamere nka FDL nuko FDL yagiye iko ya uburyo yakoze genocide mu gihugu cy'u Rwanda ni nkuko na hano ADF rwose iri gukora abagabo bacimitwe ikabashahura abagore ikabaca amabere urumva ko ni ibikorwa bikomeye cyane ukibaza ku FDC ukibaza ku FARDC isinyana umutwe na isinyana amasezerano n'uyu mutwe w'iterabwoba uri kurando mpuzamahanga wareba kodeko yamaze abahema hariya muri Granoro bakaba barasinyana amasezerano akaba ari ibintu bikomeye cyane ndetse bikaba ibyo byatumye abaturage banga guhungira uzi ko bano bandandi hari umuntu isabye abandandi abano bandandi ni kera bicwa na ADF so rero numva ko ntago babasha kubahungiramo niyo mpamvu uri kubona rwose abaturage bari guhungira mu bice M23 iri kugenda ikontorora nangwa si kugenda yigarurira kuko hari n'abana bagiye iwabo twabwira abakunzi bacu rwose ko hanga habaye intambara yakasamutwe nk'uko hano iyo operation ya Kanyabayonga kuzagira za Beni na za Rubero hari hose twahise operation yakasamutwe twaba dusaba abakunzi bacu kura subscribe bagakora share bagakora like no ku zindi platform babaho kugira ngo amakuru yacu yo ni menshi ajya bagira uko amakuru yacu asohotse yego rwose icyo basabwa tayari rena tukira tayari tukira hano tayari M23 iri gukumanga mu marembo ya Butembo yego no kuvuga deja amaze kurenga Rubero yakomeje yageze imbere Butembo ya Rubero kongera rwose n'ubukombe bwigendera rwose hano yatangiye gukomanga mu marembo ya Rubero hanyitiganye na Butembo byose ni kimwe yatangiye gukomanga mu marembo ya Rubero kuko hano Rubero rwose hano M23 aho bita Kaseja ikaba yanakoreye ibintu bikomeye cyane akaba hano urugamba rw'injyana muntu wa muntu we kandi ibikoresha M23 gukoresha twabwira abakunzi bacu ko yabikuye mu baraksi aho bita Kasando muri Kirumba uzwi ko intwaro zikomeye cyane ariko hano Kaseje no bita Rusobyo hakaba habere nawe intambara ikomeye cyane urumva ko tayari bari gukomanga mu marembo ya Butembo naho bita Matende na Alimbongo naho hakaba hari ko biri kuba intambara yakasamutwe twabwibutsa abakunzi bacu nka Alimbongo ni hamwe kiko kitambo yahungiye igihe bamuhigaga mu gi wa ruza wa Butembo wa Butembo
Ego amwana imbongo niwe yari gutegera abasirikare za moto kubera imodoka zose emuventura yari yazibakiye hariho bita kasendo kandi iri kugenda bakubita uruhenu rwose batsindwa uruhenu ibyo byatumye nibaza hari umuturage umwe wavuze ati ngo abantu ngo ba Kinshasa ngo bicaye iyo avuga bamwe mu basirikare bakibone bari bakibangi bagiye bariyo ngiye ngo baricaye ngo none ngo bita John Kibangi John Kibangi ya ngo bakaguka kuki ngo baravuga ngo ngo mu byukuri ngo ngo FRDC ngo bari abana ba wazare ngo batsinzwe urugamba kandi ntibabazana ibyo kurya ntibabazana intwaro ngo nta ntwaro bafite ngo niyo impamvu bajye banatega amamoto ngo kubera ko kiko ngo yagerageje gukora mu mufuka we kugira ngo noneho agirute abone uko yagisubiza abasirikare ku rugamba ibyo rero ngo biraterwa nuko gisenoza gisegeti na guverinoma ye ngo babirengagije ibyo ngibyo bikaba byatumye mu byukuri ngo kiko agerageza ubushobozi bwe kugira ngo ategesheza mu kuko babonye moto hano hari ka video ureba mu byukuri kiko afata abasirikare bane na motari wa batatu na motari wa kane ababwira ati mugende mujye ku rugamba reba kujya ku rugamba utwaye abasirikare kuri moto burya ntabwo bamunuwe impamvu impamvu hano FRDC yakubiye itsinzwe uruhenu kuko M23 ifite ikirwanira kandi ikaba yamaze imyaka itanu yategura urugamba ntabwo urugamba rutegurwa ku kanya ahubwo urugamba rutegurwa mu mahoro amahoro agategurwa mu ntambara so rero ni ukuvuga ngo ahangaha ni ukubera M23 yakubise FRDC ikubita ba wagen ikubita blackwater yatakataka yose yakwaritse yose ikubita ba sadeke ibakubitira babaza cyane kuko ngira ngo hari mayitsi zimwe zagiye zisanga bava hari imisumari mu gutwi inshinge ibyuma n'ibindi byose bikaba byabateye ubwoba cyane rwose bavuga ati iyi rwose abaturwana nabo n'ibivejuru ntago ari abasirikare semo ntibapfa ahubwo n'ibivejuru so ibi bintu rero bikaba byateye ingabo za FRDC kwambara imyenda ibiri kwambara inifomo imbere bagashyiramo imyenda y'umweru kuko bari kubona batangiye gusumbirizwa bagakuramo inifomo bagahita bakambara umwenda w'umweru bakamanika amaboko bakavuga ati rwose M23 muri abarinzi b'amahoro nyaboneka mudutabare mutugirire ikigongwe nubwo twari duhanganye ariko M23 iri kubakira rero twabwira abakunzi bacu ko mu birometero bikeya yaba nimugoroba nangajo tare M23 izaba yinjiye mu mujyi kuko iri gukomanga mu marembo ya Butembo reka ni by'ukuri ibyaza bikunze birumvikana kuko na hariya reka turavugisha ukuri intuzi Kinshasa batereranye FRDC bayitereranye ku buryo budasanzwe ku buryo kiko agerageza guhamagara ahamagara Kinshasa ngo bamuhe ramforo ariko bakabanza ngo bakicara ngo mu nama ngo kugira ngo barebe ko bagira ute babohereza abasirikare bavuye Kisangani abavuye Katanga ngo babone bababohereza urumva ugiye bazabafatira bakabashyira hamwe bakajya kuri urumva ngo kujya kuri negotiation ngo bagahamagara ntuza uriya Jean Pierre Bemba ushinzwe ubwikorezi ngo agashaka indege akagira ute urumva ari abantu bari ku rugamba target on front urukumva byanze bikunze barasanga iduce tumwe twenshi twadufashe kuko yemeye 23 iri kwiruka ku muvuduko abantu benshi badashobora gukeka wa mugani wagira ngo ni ibyugaju kubera ko urumva ngo bafashe bingi ukabora mumva bageze ari bongo ukumva baravuga bageze mu marembo ya ntuza ya hari naho twumvise ko bamaze kugera hafi yaho bita niba ari kivunono kivunano kivunano aho muri na za muhanga aho ngaho hafi neza hafi ya centre ya Rubero hari koroneri bitwa kiwewe abantu batwihanganire aya mazina y'ikindani rwose ari kujya tugora ako tuzi ni kandi ngo tikikwe yo bita kutikwe kutikwe wibuka ko abana ni basabye yo bita Gere de Brigade Kacheni jiste ko nawe yavuga ikindande ariko wamugana we kiramugora rwose rero tayari ndimi ziri muri Kongo ni nk'indimi z'umuriro ariko nyaruka TV rwose nyaboneka abantu ko badakora subscribe mukore share mukore like kugira ngo inkuru zacu zijye zo kujya zibagira ari miranzi ndetse no ku zindi platform mubaho rwose nyaruka TV n'ubukombe bwigendera
Reka rero tuse n'abava muri ibi bice tugaruke turaza guhasubira mu makuru yacu akomeza kuza imbere kuko icyo twiyemeje ni ukubashyiraho amakuru buri kanya uko byaba kose kandi nizere ko twadushyiraho iminota myinshi cyane ariko ubu ngubu tugiye kudushyiraho iminota habi 20 kugira ngo noneho tugende twihuta twe gutinda mu hantu tujya imbere kuko kugira ngo namwe bitaza kubavuna nk'abantu baturutse batuye muri za diaspora bakenshi bavuga ko abari iminota myinshi baba batageze ku nkuru cyane ariko twebwe icyo twiyemeje ni ukujya dukora iminota mikeya pa tugakubitaho ngaho tukaba twambaye igikomando tukaba tugiye za masisiyo tukajya rucuro tukava rucuro tukajya muri za goma yewe nakubwira ngo ikize ni ubwo kuko tuba twiteguye nibyo nibyo impamvu ngira ngo twahinduye strategy kuko ari by'abakunzi bacu bagenda badusaba ni ukubera amakuru ari menshi niyo mpamvu natwe dukora iyo bita navigation tukabashyira inkuru y'intambwe ku yindi uko movement iri gutera intambwe ni uko FARDC iri gutera intambwe isubira inyuma nangwa se yavanse imbere ibibera muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo nyaboneka niyo mpamvu tujya ngo tubabwira mu minota mikeya kugira mujye mubona update kuko ntandi wabisanga ni kuri Nyaruka TV kuko Nyaruka TV ni ubukombe bwigendera reka rero tugaruke hano mu kibaya cy'urupfu yego tugaruka mu kibaya cy'urupfu ni ukuvuga ngo imyiteguro imaze kuba noneho 100% hasigaye ngira ngo kubona ikirunga giturutse nangwa se kubona ikibaya cy'urupfu giturutse kubera ijambo iyo bita Colonel Nanga yavuze n'intabaza iyo bita Lawrence Kanyuka ahise yasohoye kuri XA asobanura ko muri Goma hakomeje kubera ibintu bikomeye cyane ndetse n'ubwicanyi ndengakamere rero ku ruhande rwa FARDC bakaba biteguye twavuga ko etamajoro avuye katindi kumuka bayaraje ku yapoti kugira ngo bakomeze guhangana n'intera zasanzwe zitazinjira mu mujyi wa Goma kuko bazi ko mu mujyi wa Goma binjiriwe kandi bazi ko n'ikina kibaye kiramuze kivuyemo tayari yapoti nangwa se kimwe cy'indege cyaba gifashwe so rero imyiteguro igeze ku mbundo ubwo hasigaye guturika wa muntu we nka Nyaruka TV rwose niyo mpamvu tuba twazamuye drone zacu hariya mu kibaya kugira ngo dukomeze dukurikire amakuru 5 ku 5 uko imyiteguro ku mpande zombi hamwe ku ruhande rwa iri kugenda no ku ruhande rwa FARDC niko bimeze bombi bari kwitegura bose barahanganye nta nyandi irimo mu kwitegura bose rwose bafite courage kabone nubwo ku mirongo y'urugamba habaho gusobanura bakavuga bati uyu nguyu yaragaramye cyangwa se aratsinzwe undi nawe aradivasinze ubundi imyiteguro ya gisirikare aba ari imwe amafunzo ya gisirikare aba ari amwe kurasa ni umwe itegeti ni imwe ariko burya uburyo courage baba bafite cyangwa kwitaga bafite gukunda igihugu baba bafite cyangwa se kugira impamvu urwanira nibyo bijya bitandukanya igisirikare ku kindi bivuze ngo yego murakoze reka twikoze iminova hari kubera imyitozo kugira ngo dutumwe n'amasaha hari kubera imyitozo ikomeye cyane bari gukoresha indege bari gutozwa indege zigutwarwa n'abawagena ndetse n'abatanzania imyitozo iri hagati ya FARDC ndetse n'abarundi bari gutozwa n'abawagena kugira ngo babashe guhangana n'intere za sarambwe ndetse perezida Kisegete akaba yongeye ingengo y'imari ku rwego rw'umutekano nko se ku rwego rwa gisirikare byatangajwe na Patrice Muyaya kubera intambara iri kubera mu burasirazuba bwa Congo bakaba rero bari mu myitozo ihambaye cyane kugira ngo bakomeze guhangana intera za sarambwe ariko ahangaha wa muntu we bakaba babona ko abarundi baciriritse ahangaha niyo mpamvu abarundi bari kwitoza ukwabo na FARDC kwitoza ukwabo ngo ni b'abakomando bo bita abahibu abahibu n'abanakonda nibo bakomeje kwitoreza ahangaha Minova ngo ni ahantu naho hari sitaratejike kwitoreza kuko kwitoreza no mu mazi n'ahandi hose ariko ngo cungirwa n'indege haba mu mazi ndetse no mu ishyamba urumva ko ngo kubera ngo M23 yitoje ibintu byose zikurwanira mu mashyamba ariko FARDC ikaba itazi kurwanira mu mashyamba wa muntu ukibaza bagiye kwitwa abanakonda batabata wa mu ishyamba koko biragoye ahubwo nta nubwo bisobanutse kumva ngo inyeshyamba nizo zizi kurwanira mu mashyamba mwebwe ntago mubizi kandi amashyamba nayo iwanyu urumva atari ikibazo nibyo byuvuga ni ukuri ni ikintu gikomeye cyane kugira ngo bitwa anakonda twasobanura ko ari ya nzoka nini cyane iba mu ishyamba rya Amazon muri za Brazil so rero nabo bitoje kurwanira mu mashyamba niyo mpamvu bise anakonda akaba ariyo logo yabo ariko ubu ahangaha bakaba bavuga ko intare zasanzwe wa muntu we nubwo na intare
ari nayo iba mu ishyamba itaba mu nzu sinzi niba inzoka izarya intare nawe urabyumva ngira ngo ni urundi rwego keretse wenda yitunguye ikayitomora ariko intare n'intare yayikubita ijanja ikagwa nkariya ariko bakaba bavuga ko intare zasarambwe ngo zitoje neza cyane kurwanira mu mashyamba kandi zitoje neza kurwanisha ibyumba zitoje neza kurwanisha imisumari ariko aka kantu ko karabahabuye rwose kuko abari gusanga yaba nabo abagene twavuga dusubiye inyuma gato muri rubero abapfuye bose bayishwe n'imisumari bishwe ni n'inshinge zarahara bitazaza za ntuza twaze tuvuga za bingi na albongo na hanga rwose byabateye ubwoba cyane bavuga ngo izi ngabo n'ibivejuru n'ibivejuru turwana n'ibivejuru ntabwo turwana inyeshyamba sore imyitozo iri kubera hano iminova wa muntu we iri ku rwego rwo hejuru kandi leta ya Kongo ikaba yashyizemo amafaranga ndetse ikaba yongeye abawagene ko bagomba kujya bajya ku rugamba batwaye amafaranga yabo ku mafaranga bahembwaga babongereho ibihumbi 300 by'amadolari kugira ngo babashe kuba motivasiyo babashe kwinjira ku mirongo migari y'urugamba twakomeza kubwira abakunzi bacu ko ubu tuvugana Kisegeta yazanye abandi bacancuro ibihumbi 300 ngo bajye guhangara intare zasarambwe noneho ngo bo bazajya bigira ku rugamba apana gukontorora noneho ibindi bisirikare bibe su kontorore y'abawagena nangwa se aba brakota niyo mpamvu uri kubona by'ayamahari hagati ya Sadeke n'abawagena reka rero ko bibyara amahari niko basubiranamo kandi ko gusubiranamo kwabo niko guhereza avantage M23. Amakuru yacu rero ni menshi cyane ntabwo twavuga ngo tuyarangize. Icyo twabasezeraniye ni uko uko amakuru ari bujye agenda ajyaho niko natwe turajya tugenda tuyabagezaho. Ubu turi kumwe dukurikirana na ibiri kubera hariya mu burasirazuba bwa Congo, gatanu ku kandi, intambwe ku ntambwe, bunyi bunyi, buhoro buhoro, tubakurikira na mikoro zacu. Icyo musabwa rero ni ugukora subscribe, comment ndetse na share, kandi muzi neza rwose mukore subscribe, abo mu mahanga bwose mukore subscribe. Amakuru yacu rero nakagaruka, ciao.